muri rusange. Like and comment ni ingenzi, ubundi twibanire nk'ibisanzwe muri iki gitondo cyo ku munsi kwa gatandatu tariki 15 Mata 2023. Hanyuma amakuru yacu tuyahere mu ekipe ya Rayon Sports. Muri ekipe ya Rayon Sports inkuru iri kuvugwa n'umutoza Haringingo Francis wamaze kuba mu gikuri abwirwa amagambo, twavuga ko ari amagambo akomeye cyangwa se amagambo ashaririye, akaba rero yamaze kuyabwirwa n'ubuyobozi bwa ekipe ya Rayon Sports. Muti rero biteye bite ibya Haringingo Francis ndetse na ekipe ya Rayon Sports ni nyimuje uyu mutoza Haringingo Francis ubona ko ekipe ya Rayon Sports mu byukuri isano yamaze kuva ku gikombe cya championa nkuko nawe cyangwa se abakinnyi ubwabo ubu barimo kugenda babitekereza. Ubu noneho rero komite cyangwa se ubuyobozi bwa ekipe rusoka bwabwe Haringingo Francis ko agomba gutsinda cyangwa se agomba kwegukana igikombe cy'amahoro, ndetse akaba yanasabwe cyangwa se yanabwiye ko agomba kwitegura cyane iyi mikino y'igikombe cy'amahoro, buri mukino wose ukabumeze nka finali, kuko mu byukuri azatsindwa imikino ya shampiyona bamwihanganire, ariko gutsindwa cyangwa se kuba yasezerwa mu gikombe cy'amahoro ibi byo bizaba ari ibindi ndakurahiye. Ibi ngibi rero bikaba ibyo mutoza Haringingo Francis Christian yahawe cyangwa se yabwiwe. Amakuru mu byukuri aturuka muri ekipe ya Sport aremeza ko Haringingo Francis yabwiwe ko igihe cyose igikombe cy'amahoro cyamucika cyangwa se yatakaza aya mahirwe kuba yakwegukana iki gikombe, nta bindi byo kuvugana afite ni ekipe ya Sport, nuko ngo agomba kuzahita asezererwa rwose n'indi mikino iyaba isigaye yariyo yose ikazatozwa n'umutoza bita Kayiranga Jean Baptiste akari ugomba kuzamusimbura, ndetse rwose ngo uyu mugabo cyangwa se Kayiranga Jean Baptiste yatangiye kwegerwa na bamwe mu bayobozi ba ekipe ya Sport bamubwira ko ashobora kuba ari tayari cyangwa se kwitayarisha isaha n'isaha yariyo yose, ashobora kumva telefone ya Rayon Sports imuhamagaye akaza kuba atoza cyangwa se mu byukuri abana ni ekipe muri rusange. Amakuru akatubwira ko uyu Kayiranga Jean Baptiste nubwo yabwiwe guhabwa izi nshingano n'ubundi uyu mutoza Kayiranga Jean Baptiste asanzwe n'ubundi afite ekipe atoza, kuko uyu Kayiranga Jean Baptiste yahawe inshingano zo gutoza Amavubi yabatarengeje imyaka 17. Uyu rero uyu Kayiranga Jean Baptiste wahawe cyangwa se wabwiwe ko isare yose ashobora kuba yahamagarwa muri ekipe ya Sport agasimbura Haringingo Francis igihe byawe munaniye. Urumva ko mu byukuri ni wa mutoza n'umuntu usanzwe amenyereye mu ekipe ya Rayon Sports, ntekereza ko byaba atari ubwa mbere abenshi ibigwe bya ndetse n'amateke nibyo ashoboye gukora murabizi. So andi makuru akatubwira ko cyangwa se bagakomeza batubwira ko uyu Haringingo Francis n'ubundi kuza kwe mu ekipe ya Rayon Sports nyamara ngo nubwo yaje hari ababyemeraga cyangwa se n'abatarifuzaga ko yemera, kuko uyu mutoza Haringingo Francis mu byukuri ni bake cyane harimo abanyamakuru bamwe na bamwe bagiye batandukanye bigize abajyanama b'ekipe ya Rayon Sports nabo bagiye bavuga bati uyu mutoza naza araza akora akantu, kuko mu byukuri babonaga ko hari icyo yashoboye cyangwa se yagezeho mu ekipe ya Kiyovu Sports haba no mu ekipe ya MVC, bati rero nuko yari mu ekipe adatwara ibikombe nagera mu ekipe itwara ibikombe ibintu bizahinduka, gusa umusaruro bari bamwitezeho Haringingo arasa naho mu byukuri arimo kubatengwa, ntabwo ariwo ari kugaragaza kugeza ubwo igikombe cya shampiyona kimuvuye mu ntoki. Kandi mu byukuri mu byibuke neza hari aho yasigaga ama ekipe yose cyangwa se hari aho byageze shampiyona ama ekipe yasigaho amanota hafi 8 amanota 10 gutyo, ngo ndavuga aya ma ekipe nka za EPR ndetse na za Isto Kigali, gusa ayo ma ekipe yose EPR yari yapanguye ahubwo niyo ibarusha aya manota yose. Ibi rero bikaba ari ibintu byababaje ubuyobozi bwa ekipe ya Rayon Sports ndetse n'abakunzi b'ekipe ya Rayon Sports. Hanyuma akura akavuga ko nubwo uyu Haringingo Francis yaje cyangwa se ari wabaye shwa yo kuza gutoza iyi ekipe ya Rayon Sports, hari amakuru yemeza ko uyu mutoza burya ntabwo ari we wari muri bije cyangwa se wari mu mitwe y'abaga basanzwe bayobora ekipe ya Rayon Sports, bayoboye ekipe ya Rayon Sports ndetse banifuza ko ihora iri on top. Nkuko bivugwa rero biravuga ko uwitwa uyu Prosper Muhirwa Prosper ndetse n'ubita Paul Muvunyi ngo baba barabwiye Uwayezu Jean Fidèle ubwo yari mu rugamba rwo gushakisha umutoza, ko ngira ngo murabizi ko hari iyo hari igikorwa nk'iki kigiye kuba mu ekipe ya Rayon Sports habanza kuba inama ibari inama y'impuruza, inama ihuza mu byukuri aba bagabo bose basanzwe batera inkunga ekipe ya Rayon Sports ndetse banayibayemo ndetse n'abakuru n'abayobora amafan club ya ekipe, aba bose batumizwa iyo nama igakorwa muri rusange mbere y'uko bafata umwanzuro cyangwa se bagira icyo bakora. Hanyuma rero uyu mugabo cyangwa se uyu Uwayezu Jean Fidèle ngo akaba yarasabwe ko agomba cyangwa se by'ukuri ubu buyobozi cyangwa se abagabo babiri bakaba baramubwiye bati nyamara uyu Haringingo Francis ntabwo yashyira ekipe ku gasongero cyangwa se aho mu by'ukuri abafana bifuza ndetse natwe twifuza, akaba arabasabaga cyangwa se aramubwiye bati nyamara ukoresheje cyangwa se ushatse wazana umutoza bita uyu musore mutoza bita Robertinho do Concrazeri ni Robertinho da Silva
uyu mugabo rero kabari bo bari bamubwiye bati nyaruka urebe ukuntu ari we mutoza uzana hanyuma abo bandi rwose bo cyangwa se uyu umutoza hari ingingo umwihorere kuko uyu Robertinho ikigiye kumuzana byari byoroshye cyane murabyibuka ko yabaga mu ekipe ya Vipers ndetse nawe hari ibimenyetso agiye agaragaza ko aramutse ahamagawe na ekipe ya Sport yakwikiriza ati karame ariko bikaza kurangira cyangwa se mu byukuri hari ababikenera ibintu by'injyawuro cyangwa se ibintu by'indonke ngo bakaba ari bo bagiye babwira uyu mutoza ubuyobozi bwa ekipe ya Sport ko hari ingingo Francis ashoboye nawe rero hari ingingo burya ngo hari cyo ngo ashobora kuba yarabahaye abo banyamakuru ndetse n'ababigizemo uruhare bose kugira ngo aze muri ekipe ya Rayon Sports. Ibi rero bikaba byaratumye mu byukuri abamwe muri aba bagiriye umutoza uyu mu perezida wa ekipe ya Rayon Sports inama yo kuzana Robertinho ntiyabyumva kugeza ubwo yigiriye mu ekipe ya Simba Sports. Aba rero bakabavuga bati nyamara bakaba barakurikije igitekerezo twaguhaye bitaragera muri iki gihe kuko ubu rwose ibyishimo byari kuba ari ibyishimo muri rusange mu byukuri abari bahagaze neza. So ubwo rakavuga ati mu byukuri icyo uzakora cyose uzibuka ko ibyo ngibyo twabikubwiye byo kuba mu byukuri wakoresha cyangwa se wazana uyu mutoza Robertinho ati noneho yageze ubu ngubu rwose biragoye kugira ngo ube wahamukura. So uyu Arinyungu Francis rero navuga ko afite akazi katoroshye muri rusange bamaze kubwira bati ugomba kwikarifa cyangwa se ugomba gutwara iki gikombe cy'amahoro kuko icya shampiyona cyo bisa naho byanze muri rusange. Mbibutse ko uyu Arinyungu Francis akigera mu ekipe ya Sport niwe ni rokrite y'abakinnyi cyangwa se niwe wiguriye abakinnyi ngira ngo murabyuka ko yaje hakiri kare cyane ndetse atangirana na rokritema agiye agaragaza ko mu byukuri arimo kugenda agura abakinnyi abenshi bagiye bita ngo ni imifungo b'abakinnyi baba batazwi ari from nowhere cyangwa se badafite amazina aremereye hari abagiye baturuka mu ekipe nka za giti kinyoni za Bugesera n'andi ma ekipe agiye atandukanye gusa ariko ikizima ntago wenda ntago twakwita ngo aho baturutse ahubwo ikizima nuko bagomba gutanga umusaruro ekipe ibifuzamo muri rusange. Hari amakuru avuga rero ko hari amazina agomba kuza gusokana n'uyu mutoza Ringo Francis ubwo ndavuga amazina y'abakinnyi bagomba kwerekwa umuryango mu byukuri igihe cyari cyo cyose hanyuma rero aya mazina yabo bakinnyi nayo turacyarimo kugenda tuyegeranya tuyakusanya kugira ngo tuze kuyabaha muze kumva mu byukuri aba bakinnyi bashobora kuba basohoka muri ekipe ya Rayon Sports bakaba bakwereba handi bari buze kwerekeza muri abakinnyi wenda abo twabasha kubabwiramo harimo nk'umukinnyi mu byukuri watangiye kwigira Kagarara navuga ngo ekipe Rayon Sports yavuze iti ntabwo ari we twubakiraho uyu rero bikabivuga ko ari uwitwa Rafael Olise Osaro wari ugifite n'amasezerano muri ekipe Rayon Sports ariko nyuma yuko agaragaje discipline nke ndetse n'uwo bita Paul Were ababo rwose barimo guhabwa amahirwe igihe batakwikosora muri iki gihe gisigaye kuba basezererwa cyangwa se bakwirukanwa ntibazakomezanye n'ekipe. Hari n'andi mazina twavuga nka Abubakar Traore n'andi mazina turacyarimo kugenda tubategura lise cyangwa se dukora urutonde rw'abakinnyi bashobora kuba batazakomezanye na ekipe ya Rayon Sports mu byukuri igihe byabaye ngombwa na mazina menshi cyane ndetse na muri transfer.